inzu ntago ari umuyobozi w'akarere ntago ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge ntekereza umuntu niba yarubakiwe inzu yagakwiye kuba ubungubu batubwira ngo ko iyi nzu mwayinyubakiye ubungubu yamfashije iki mu gutera imbere icyo turimo turakora ubungubu ni ukureba abantu bafite ibyo bibazo tukareba ibyo bashoboye kuba bakwikorera tukareba natwe uruhare rw'ubuyobozi bw'akarere icyo twabafatanya